radiyo ijwi rya rubanda. Urubuga rwa twese ijambo ni iryanyu. Inama yahuje amashyaka ipari mu Bufaransa ku itariki ya 10 z'ukwa mbere 2015 ku kibazo cyo gutabariza impunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo zarokotse jenoside ya leta y'inkotanyi zirimo n'abasanzwe bazirwanaho bibumbiye muri FDLR. Reka dutege amatwi igice cya gatandatu kibyavugiwe mu rubuga rwa twese rwo kwa gatanu tariki ya 16 z'ukwa mbere 2015 aho abayobozi b'amashyaka yitabiriye iyo nama batugezeho iby'iyo nama n'uburyo bashishikariza abanyarwanda bose gushyira mu bikorwa imyanzuro yafatiwemo. Padiri Thomas usa n'uwari usabye ijambo. Ni kuri kiriya kibazo cy'imyigaragambyo nanjye ndavugaho gatoya kugira ngo numvise harimo n'abashatse baje n'abandi batari babona ijambo. Iyi myigaragambyo rero izaba kuri 29 no opportunity ikomeye cyane. Sino watubaza gutetse mwizeye none ko abantu bazaza turabyizeye rwose turabyizeye kubera ko buri ikibazo gikomeye kiri inyuma y'ikibazo cya FDLR no kubabwira ngo nimutuvire mu gihugu muri mu gihugu kitari icyanyu mukimaze n'imyaka 20 ni mukituvire mu yandi magambo muri mu giwanyu ngira ngo muri declaration za leta ya Kongo niko bimeze barabivuga batabihisha ni mu giwanyu mbese ni muhambire mu giwanyu ku banyamahanga iyo mvugo niyo mpamvu y'imyigaragambyo igomba kwerekana niba abanyarwanda bumva iyo mvugo ko tugomba kujya iwacu kwaho turi twaba twarafashe ubwenge igihugu twaragize ntabwo turi iwacu nyamara dufite igihugu cyacu cyitwa u Rwanda muri ya myigaragambyo nicyo twagombye kugaragaza. Nayo mpamvu message zizagomba gutangwamo nyine ari kwerekana ko turambiwe ubuhungiro ko aho turi mu buhungiro atari iwacu ariko dufite igihugu cyacu cyitwa u Rwanda. Niyo mpamvu tugomba guhamagarira ko urwo rubuga rugomba gufunguka uko byagenda kose kugira ngo tugire uruhare mu gihugu cyacu. Ariko nabyo bikajyana nuko bigaragara ko twiyemeza nyine Kagame ntabwo azatukubera ko yaba umwana mwiza cyangwa ari umutagatifu yamuvugiyemo ngo ni muze n'abana banjye ndafunguye ngo ni mwinjire gusa gutyo turatekereza ko atari ko bizagenda. Nuko turi kuvuga iby'amahoro iyo njya kuba nka komanda wa FDL mu byerekeye ntabwo bari kumbwira ngo bari kunkubitira gutaha. Nakwerekeza mu Rwanda ngakomeza ariko kubera ko twahise kubera ko twahise muzira y'amahoro nyine nuko reka tubyihorere. Reka tumenye ko hari politiki ikoreshwa n'ikintu cyitwa rapport de force. Kagame natagira ikintu abantu bamwereka ntabwo azatubwira ngo nimuze mbaho umugisha abana banyu muri muze mutahe. Iyo rapport de force rero ubu ni uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere nyine kubera ko kundi gisirikari nibyo babandi tumaze iminsi duteraga amagambo avuga ngo bya gisirikari ni sawa nibyo nyine none se ibya gisirikari byakagombye kwerekanwa ariko habaho igihe abantu bavuga bati nyine duhisemo inzira y'amahoro birashoboka y'abantu babihisemo twebwe tukabihitamo na FDL ikabihitamo nta kibazo nacyo inzira y'amahoro igira ubwayo uburyo bwo kwerekana ingufu z'ubushake bwa Rwanda. Icyo gihe Rwanda irahaguruka avuga iti turahari turakoresha ubushake bwacu byanze bikunze ibintu bihinduke imwe mu nzira yo kwerekana ubwo bushake bw'abenegihugu batagombeye n'intwaro n'imyigaragambyo. Reka dupime rero n'iyo myigaragambyo rushobora kuyikorera hanze nibura aho bataturasa umva ko bajya baturabona twigaragambye mu Rwanda bazaturasa. Reka turebe se ko hano hanze noneho tuyishobora noneho tugaragaze tuvuge bataratangira kuturasaho ariko birasigura cyangwa biragendera n'ibizaba na nyuma yaho kuko niyo mu Rwanda tuzayikora byanze bikunze. Nyabune iyi myigaragambyo nifatwa nka revolution gato cyangwa se kanini abanyarwanda turi hanze turambiwe ubuhungiro duhaguruke tubivuge nagiye uzasigara mu rugo nuko azaba yemeye ko yikundiye ubuhungiro ko rosoro y'abanyarwanda ntacyo mubwiye ko ndetse batabakira ntacyo bimubwiye nimuhaguruke niyonga muze tujye mu muhanda tuvuge tuti turashaka igihugu cyacu natwe tugifiteho uruhare. Hari aho mu minsi ishize nagiye ndembera atari kwitemberera gusa ahubwo ari ugusura abanyarwanda haba mu bihugu binyuranye by'Uburayi haba muri leta za Australia haba ndetse muri Afurika. Aho hantu hose urahagera abantu bakavuga ndetse muri gukora iki kuri cya kibazo cya bene wacu bari hariya muri Kongo hose barabibazaga ndetse ubushize mwigeze kubona ko bizana iterana ry'amagambo kuko aho twajya cyane muri Australia cyane muri Afurika ibyo bibazo barabibaza ku mugabo hari n'ikindi gihugu mvuyemo cyo hafi y'u Rwanda hose barabikubaza. Noneho rero
niyo mpamvu tugira tuti ubwo aba barihuriye pari bavuga bati nimuhaguruke dutangire tubyerekane hakiri kare abanyarwanda batwumva nimuze tujye mu myigaragambyo wisigara mu rugo tangira usaba akazi uruhushya rwo ku kazi uwo munsi azaba ari ku mubyizi tuvuze twireme n'icyizere ko dushobora guhaguruka tukavuga ibibazo byacu kandi tukabisobanura birumvikana ko imyigaragambyo izajyana n'inyandiko izajyana na za visite zo gusura no gutanga ibyifuzo byacu aho bigomba kugera ariko icyo cyo hanze kigaragara abanyarwanda ntibaza ari benshi nimbura na kishori gusa na shasi na imakurata na murayi ngo twakoze imyigaragambyo tuba twanayikoze kuko dufite uburenganzira bwo kuyikora tuzayikora koko ariko nyine byaba bibabaje twaba tumeze nka ba bandi nka yango kwisesa igasesa ivumbura udusimba ariko yajya gusanga igasanga irasesera ubusa itagira akana cyangwa se izeri ivumera ikavumera igatagangara wajya gusanga ugasanga iravumerera ubusa itagira iyayo mu gusoza hari abasore bari Mozambique bari Maputo ejo bundi bari kumpamagara bambwira bati nimudufashe gukora publicité y'imyigaragambyo dushaka gukora bo bari biteguye gukora imyigaragambyo yo kwamagana Kagame ngo kuko batekereza ko azaza mu irahira rya perezida wabo mushya wahariya muri Mozambique igitekerezo cyatangiye kuvuka abo nabo muri Mozambique babisabaga yewe bandi bisabye mbere yuko inama itangira kuko no mu nama twabiganiriye ari nacyo cyaduhaye igitekerezo ko wenda abantu biteguye ko no muri Afurika hashobora kuba imyigaragambyo tukareka gukomeza kwishyiramo igitekerezo ngo abantu bazigaragambiriza i Burayi gusa nyabona abanyarwanda aho bari hose nibapime barebe bahaguruke niba turashoboye kurwana ngo turasa amasasu kubera ko atari ngombwa yenda ubu hari izindi ngufu dushobora gukoresha n'izira za rubanda abantu batangira kwitoza bahura mu kintu cy'imyigaragambyo aho ishoboka nimuze tuyikore kandi tuyikore turi benshi bashoboka twerekane iyo demonstration de force maze murebe ko ibintu bidatangira guhinduka abantu bakamenya ko twaciye ubwenge kandi ko amaherezo tuzasobanura ibibazo byacu bikumvikana imyigaragambyo niba intangiriro ya revolution iriya myigaragambyo y'impuruza nibe rwose niba intangiriro y'iyo revolution izahindura ibintu no mu Rwanda murakoze koze cyane Padiri Thomas hari undi ushaka kugira icyo avuga kuri ibyo ngibyo birebana n'imyigaragambyo ikibazo nari nakibajiye kubera bwa bwoba none Padiri aravuze ati niba dushaka gutaha nuguhitamo icyo dushaka hari abavuga ngo bashobora gukoresha intwaro ntibazikoresheje hari abavuga ngo dushobora gukoresha inzira z'amahoro zirimo n'ibi ngibi byo gukora imyigaragambyo tukereka abantu ibyo turambiwe tukereka abantu ibyo dushaka abantu bakabigaragaza ubwoba umuntu ufite ubwoba mfete aba yagemye kwigumiraho ari kuko niyo haba ari urugamba rw'amasasu ufite ubwoba ntururwana niba rero udashoboye no kurwana urugamba rwo kujya kwigaragambya kugira ngo werekane ko ufite akababaro nibura gusa kubyerekana kandi uri n'ahantu fiziko mudashobora kugira ikibazo uhura nacyo icyo gihe ibindi byose ubuvuga byerekeranye no kwamagana abagutsikamira cyangwa kugira gute abari ibigambo nge niko nsa numvise message ya Padiri Thomas Nahimana hari undi waba afite icyo yatubwira kuri iyo myigaragambyo n'uburyo kugira ngo ngira akagufu kashyiraho yego ibintu Padiri avuze nawe ukozeho mizo we niko biri niba abantu badashobora guhaguruka mu bihugu bifite umutekano mu bihugu byemera kwigaragambya Abdara nawe yabivuze ubwo se ikindi bazaba bashoboye ni iki abantu niba badashobora guhaguruka ngo barengere abanyarwanda bene wa bagiye kwamburwa uburenganzira itunita ubuzima ubwo abandi bashaka kuvuga ngo bazarengera n'abandi ndibuka hari umunyapolitiki rimwe wigeze ataha amahirwe nuko byabaye nkuko nari nabivuze ashitse mu Rwanda hari umuyoboke w'ishyaka rye ntiyajya kumusura ufungiye ku Muhima ajya gusura uri Nyanza. Yabo mu ishyaka ati ibyo bintu murumva byumvikana
uwo usize umuntu ukwegereye ugiye uri kure ikigaragara cyari kwari ukugira ngo yohererezwe amafaranga ko yakoze urugendo kubera ko yari kumuhima niyo wamanuka n'amaguru burya wamusura aho nkongera nkavuga nti niba kujya kwigaragambya nta mbunda bidusaba nta joro bidusaba nta gihuru bidusaba kuraramo nta mabombe bidusaba kwikorera niba ibyo tudashobora kubikora nabo bavuga ngo bakora intambara se bayikora bate bazabona amafaranga yo kugura amasasu bazashobora kwikorera imbunda bazashobora kujya gukora amahugurwa cyangwa ibirebana n'ibya gisirikare abo ngabo bazaba babeshya abaturage abo ngabo bazaba barangaza abaturage akaba ariyo mpamvu aka kadirisha tubonye perezida w'ishema avuze ati gashobora kutubera anyumve neza n'umunyamabanga mukuru tigashobora kutubera na revolution yes ndagira ngo ngaruke ku kantu kitwa umubare abantu ntibakirwa bavuga ku mubare niyo twagenda uko twari mu nama turi 10 bese ko tuzaturenga niyo twaba 2 niyo twaba 3 niyo twaba 4 tupfa kuba tubyeme harya Gandhi ibitekerezo bye byumvikanye Gandhi yari kumwe nandi yabitangiye wenyine bigeraho abantu bumva ko bagomba kubiyoboka Martin Luther King ibintu bye abitangira nubwo bamwishe ariko ntabwo byabuze kugira icyo bigeraho yari kumwe n'abandi n'ibyemezo yafashe uriya musaza Imana imuhuruko Dasha Nelson Mandela yaratangiye arigaragambya wenyine kugeza ubwo bamufasha abandi baramushyigikira nabo barabafunga baba abagabo barimo n'uyu nguyu uyobora igihugu ubu ngubu Nakobozuma n'abandi ariko bagera igihe bavuga bati ibyo duharanira nibi umunyapolitiki agomba kwirinda kumera nk'umuntu uryamye cyane no wahindukira ku buriri hari akantu padiri yavuze Imakere yavuze Abdallah yavuze shaka kurushaho gusobanura cyane abantu babyumve mu mugani wa Kinyarwanda cyo kuvuga ngo abantu bafite ibyo bapfango n'iki ubundi se ahubwo bapfike ko nta n'icyo bafite ntabwo byo bagomba kumenya ko muri politiki nta mwanzi w'iteka ubaho muri politiki nta n'inshuti ihoraho muri politiki y'iteka muri politiki icyo bahuriraho ni ukuvuga ngo ni ikigamijwe nicyo gifite agaciro nta kindi kandi mu Buholandi haba abo mu ishyaka bita VVD twakwita ishyaka rya droite nabo mu ishyaka bita PVD twakwita ngo ni ishyaka rihana imibereho myiza abaturage kwageranye na parti sociale ayo mashyaka yarahanganaga ariko igihe cyarageze babona ko bose icyo bagamije ari kugira ngo igihugu cyabo bakivane mu bibazo kitagwa muri crise bagabanye umubare w'abatabona akazi barengera abana babo bige ubu ayo mashyaka yombi ubu ngubu yarumvikanye ashyira hamwe basangiye guverinoma n'abadepite ntaki ntibanamenya ko bahanganye ntibamenya ko umwe ari droite undi ari gauche kubera iki kuba ko icyo baraya mbere na mbere ni inyungu z'igihugu ubu ngubu igihugu cy'Ubuholandi ayo matora buri munsi ngo byashwanye ntibikiriho muri iki gihe mu gihe guverinoma bari basimbuye nta minsi yari imaze ni ukuvuga ngo natwe abo bantu bakiryamye muri ibyo Abdallah nabivuze neza ati ikibazo n'abo bantu bafite ibintu bakoze muri leta za MND muri leta za FPR kubera ibyo bintu bijanditsemo bashobora kuba bagifite muri bo bashaka kugendera ibyo niba bihambe dutangira ubuzima bushya turebe ikibazo kiriho ubu ngubu abo bazimu batanadutera dushake uburyo turebe ikizima kiriho ubu ngubu twakora cyagira icyo kitumarira cyamarira mbere na mbere abanyarwanda kuko ni ikibazo kiri iyo myigaragambyo rero umuntu utazayitabira kuri nge ntazavuge ngo ababajwe n'ikibazo cy'impunzi kiri kubera hariya cyangwa se niba bintwari nabo basi bategura indi barebe ko twe tutayitabira nk'uko n'indi dusanzwe tuyitabira ni igihe cyo gutabara kandi gutabara nta gahunda ntubishyira muri agenda kuko hari igihe cyihutirwa hari ibibazo byihutirwa by'abari abavandimwe bitwa impunzi natwe turizo kuko naha turi ubwo padiri yabivuze ati
ibyo ariho byose tugomba kwereka ko ibi bihugu nabyo byatwakiriye dufite aho duturuka. Si n'ibyo nabo barabizi, ndetse na zira pasiporo baduha burya hari ka kode kaba karimo kagaragaza ko wowe uburenganzira n'ubwenegihugu ufite utavuka hano, utari kavukira, utari cyo bita kansinsi, utari umuturage waho kansinsi. Ibyo rero byagombye kudutera akantu tukwibuka ko natwe dufite iwacu, tugatuva iwacu tujya amahanga turabimukira, tugiye gushaka ubumenyi, tujyanye ubumenyi, tujyanye ubushobozi, tugiye guhaha, ariko tutagiye tubundabunda. Nitwe tugomba kubivana, nta wundi uzabituvaniraho. Ubu tubonye uburyo, ndabarahiye nituzahaguruka n'abari kuri bariya bene wacu, abari mu gihugu bo arabifitiye, nuko baponda nubwo basanzwe abaniga, none nuko baponda ntabwo bazongera kujugunywa mu mifuka, bazaza babashyiraho bishakiye kubera ko ntawe uzabo bareba. Noneho na wa wundi byibura washobora kuba gifite agatege agaca mu cyanzo akisimbukira agahunga, ntacyo bizaba bikimumariye guhunga kubera ko n'ubundi azaba ahungiye ubwayi mu kigunda. Ni ukuvuga ngo rero abantu ntibagire ikibazo cy'umubare, igifite agaciro nicyo tuzaba tugiye gukora. Niyo twaba umwe, uretse ko tuzaba turenga ubwacu komite zacu z'amashyaka zirenga na 50, ubwabyo rero ndumva nabo ngabo baje baba bahagije. Icy'ingenzi nicyo tuzaba tugamije tugiye gukora, twereke n'ayo mahanga yumva nabi ibintu cyangwa asobanurirwa nabi, nk'uko padiri yabivuze, Abdallah avuga, Makera akabivuga, ibyabaye hariya muri ONU bya profese ko u Rwanda rwari rufite ubuyobozi, iyo hakibara abandi bantu baboneka ngo bagende nabo basobanure, bari kurushaho kubyumva. Abandi nabo bakirirwa bigamba ngo bari gukora, ahubwo ugasanga bari kugenda kugambanira FDLR, bayitera utwatsi. Ukibaza se abo bantu nibashyika mu gihugu, abantu bari kwamagana ngo FDLR ni inkozi y'ibibi, wayirega amakosa yandi, ariko ntabwo wabita igicibwa. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Baramutse bageze ku butegetsi bakora iki? Ko Kagame wabikora kubera ko afite ubutegetsi, anatinya ko babumuvanaho, anatinya ko babusangira, anatinya ko bamubuza gukomeza kwibira ko babimenyereye. Nkabo bandi bo bararuhira iki? Baraje bakaruha rero, bakirirwa bajya kuri radio bakidoga ngo nabarimo barakora politiki. Igihe cyabo cyararangiye. Nibajye mu nsengero basenge bicuza ibyo bakoze, cyangwa bajye mu misigiti babameneho amazi y'imigisha, ariko bazirinde guhura n'umumarayika n'ubonye ngo Kagame yarabaye marayika, tibazahure nawe. Ibyo byose mbibifuriza, ariko abantu bumve ko aho bari bazagerageza. Niba batabonetse batwohereza abantu, urugo hari 2 hari 3, niba nyir'urugo atabonetse yohereze umushyitsi, yohereze umwana. Icyo dukeneye n'abaza bakadufasha gushyigikira bavandimwe bacu, tukamagana akarengane bagiye gukorerwa, batangiye gukorerwa. Noneho tuvuga duti igihe kirageze, enough is enough, turarambiwe, setase turarambiwe, nibahagarikira ahangaha, cyangwa se noneho twese nimudufate nyine, niba mushaka ko nta munyarwanda uzongera kuvuga akababaro, nta munyarwanda wumva ko igihe azaba arengewe n'ibibazo, azaba arengewe n'umutekano we mukeya ushobora kuva mu gihugu, bimenyekane bavuge bati bagiye kubicira nk'insina nk'amatungo, tubyemere, ariko dupfe mu kinyabupfura, basubwa amateka azandikwe, bizagera igihe hagirirwe andi mateka yakorwa. Ariko ntabwo ngenzemera ko tuzapfa nk'intama, tugomba kubihagarariraho, twanapfa tugapfa turi guharanira uburenganzira bwacu n'ubw'abagenzi bacu. Murakoze. koze Immaculée, weho ntabwo wabonye umwanya wo kugira byinshi tubwira kuri ibyo birebana n'imyigaragambyo mu rwego rw'ishyaka uhagarariye, wumva muteganya kubigenza mute? Murakoze cyane kumpa ijambo nanone. Mu rwego rw'ishyaka ryantumye, nanjye ubwanjye na Immaculée, twebwe icyo gitekerezo mu by'ukuri cy'imyigaragambyo twagifashe neza cyane, ndetse turacyishimira kuko twumva ari ikintu kimeze
nko kurushaho kwereka abanyamahanga akababaro kacu nubwo bakazi, ariko noneho iyo utatse rimwe, tuvuge nk'urugero iyo urwaye ugataka rimwe, ejo ntutake abantu baravuga bati yakize. Imyigaragambyo rero ku ruhande rwacu twumva ari nko gukomeza twereka amahanga tuti turarembye. Ikindi cya kabiri ni no kwerekana yuko mu by'ukuri ntabwo ikidushishikaje cyane ari inzira yo kurwana. Twumva twifuza yuko habaho inzira y'amahoro yo guhindura buriya butegetsi bubangamiye abanyarwanda, bitanyuze mu buryo bwo kongera nanone kumena amaraso nk'ayamenetse na n'ubu akimeneka mu gihugu. Rero imyigaragambyo mu by'ukuri twebwe turayishimiye cyane, ku buryo ahubwo numva njyewe nakangurira na buri munyarwanda wese aho ava akagera, yaba uri muri Afurika cyangwa uri mu wundi mugabane w'isi, ko yakwitabira imyigaragambyo kuko twese biratureba. Umuntu ashobora kwibeshya ati njye ntibindeba kuko ni impunzi ziri muri Kongo, nyamara rero uyu munsi ni muri Kongo, haramutse hagize ikiba muri Kongo, ejo bizajya i Bugande, ejo bundi bijye wenda muri Kenya, bizamuke bigende none usange naho byahageze byahadusanze. Aho rero nkaba nakangurira abanyarwanda babwira nti nyamuneka muhaguruke muze twamagane leta ya FPR twivuye inyuma, twereka amahanga yuko rwose ibintu birimo gukorerwa abanyarwanda tudashyigikiye ko abanyarwanda bakomeza kwicwa, ntabwo barambiranye. Ubwo rero mu by'ukuri imyigaragambyo yewe n'ishyaka naje mpagarariye, twebwe dushyigikiye imyigaragambyo, tuzayitabira twivuye inyuma uko dushoboye kose, ari abarwanashyaka ndetse n'inshuti z'abarwanashyaka, twebwe tuzaza mu myigaragambyo. Murakoze cyane. Urakoze Immaculata. Mu kanya wenda turajya ku kindi, ariko kuri icyo kirebana n'imyigaragambyo nagira ngo numve iyo myigaragambyo ikigamije. Iyo myigaragambyo igamije iki? Ese ni imyigaragambyo igamije gushyigikira FDLR cyangwa ni imyigaragambyo igamije gusaba mushinyitse ko leta y'inkotanyi yafungura urubuga rwa politike, noneho ikibazo cy'impunzi harimo n'icya FDLR bikabonerwa umuti? Kuko na FDLR ivuga ko ikibazo kizaboneka ari uko habonetse iyo ouverture politique, hakaba dialogue. Niwo muti na FDLR ivuga. Niba ari nawo muteganya gushyiraho aksa, nagira ngo numve niba iyo myigaragambyo ari imyigaragambyo yo kuvuga buti turamagana abantu bashaka gutera impunzi zacu ziri muri Kongo. Icyo kikaba ari cyambere, ariko kandi turasaba yuko habaho presiyo ikomeye cyane kugira ngo urubuga rwa politike rufungure mu Rwanda, noneho ikibazo cy'umutekano mu karere kibe kikemutse burundu. Hari ushobora kumfasha kumenya kudusobanurira kurushaho, kuko ari mwe mwabiteguye ibyo ngibyo birebana n'imyigaragambyo ikigamije, imyigaragambyo yo kuri 29 z'ukwa mbere? Yego, ndabivuga mu ijambo rimwe n'abagenzi banjye baranyunganira. Message ya mbere, ikizagaragara cya mbere ni imyigaragambyo yo kwamagana biriya bitero, ariko nk'uko bigenda nyine imyigaragambyo yose ihabwa igisobanuro, igahabwa na sanse, ikavuga na za objectif ndende igamije, nyinshi igamije. Icya mbere ndivuze amagambo make twaganiraho n'abandi ni ukwamagana ibyo bitero byo gutera impunzi zo muri Kongo, ariko ntabwo bihagije kuvuga ngo nibaretse kubatera hanyuma se nibatabatera bigende bite, bongere bikumire muri ayo mashyamba. Icya kabiri nyine ni bya bice bibiri byacu by'ibisubizo bigomba kugaragara muri iyo myigaragambyo.
icya mbere ni ukudatera bariya abantu nta mpamvu rimwe yo kumena amaraso y'abanyarwanda, ariko icya kabiri ni ukurunguruka aho bituruka. I Rwanda urubuga rwa politiki rugomba gufunguka, impunzi zigataha nta nkomyi. Izindi mesaje zose zizaza zizagenda zishamikiye kuri izo zombi. Nta bitero cyo kwamagana ibitero Loni ishaka ikindi gisubizo, ariko igisubizo nyacyo no kudufasha gufungura urubuga rw'iwacu. Ndetse hari n'umwanzuro wavugaga ngo aho kugira ngo ikoranye amafaranga n'ingabo kugira ngo ijye kumena amaraso y'abanyarwanda muri Kongo, ni uwo mutwe w'ingabo ni utwiyere ujye kurengera abanyarwanda bataha iwabo n'abazagira uruhare wenda mu matora. Ibyo tugira uko tubisobanura dutyo. Nta bitero, ariko ibitero niba bitabayeho kugira ngo abantu bacu bagume mu mashyamba, ni ukugira ngo igihe kirageze badufungurire dutaha iwacu mu Rwanda. Message y'imyigaragambyo niyo, ibindi byose bizagenda bishamikiraho. Abantu bagenda bakora kwa message duto cyangwa se bayishyira muri message nyinshi zivuga kimwe cyangwa zerekeza hamwe, ariko nta bitero kandi turashaka gutaha mu Rwanda. Murakoze. Akoze nawe Padiri Thomas. Icyo gihe kuri 29 niba baba baratewe bizagenda bite? Nk'ubu ngubu kuri Al Jazeera ibyo biriwemo mu makuru yose umunsi wose niyo kuvuga yuko FDR igomba guterwa byanze bikunze, ko imyiteguro ihari ibiki byose, mbese nibyo biriwe mu munsi wose. Nukuvuga ko bari guteguza isi yuko bibaye bitatangaza. Baramutse bateye mu cyumweru gitaha bakazisukaho amasasu, muteganya iki? Ese mwateganya gutegereza iyo 29 kugira ngo mugire icyo muvuga, cyangwa se icyo gihe na 29 ntibyaba ari na ngombwa kuko nubundi icyo mwashakaga no kugira ngo badaterwa ariko kandi ukaba batewe bari kwicwa, byagenda biti? Ikibazo ngicyo ejo tuzagira n'icyo tukivugaho no kuri BBC. Intambara, ikiza cya politiki nuko ibintu byose biba bishoboka igihe cyose. Niyo intambara iteye igatangira ikica n'abantu cyangwa ikanatinda, n'ubundi amajwi atera hejuru turi mu ihagarike tuganire, n'ubundi biba bigishoboka. Niyo intambara yaba yateye, niyo twakumva ko bateye ejo, ntibitubuza gukomeza kubyamagana no gukomeza gusaba ko ibyo bitero byahagarara, ahubwo abantu bakaganira bakabona umwanzuro wo kuba bataha mu mahoro. Ubwo rero twebwe turakomeza gahunda birumvikana y'imyigaragambyo ntibayitegura mu munsi umwe yo kuri 29, ariko si yo yonyine gusa, hari n'ibindi bikorwa nko gukomeza za message, iriya message twumvikanyeho hariya kuyishyikiriza abigomba kugeraho. Ngira ngo nibyo turi ubu ngubu twabanje guhindura no mu ndimi no mu zindi ndimi z'amahanga. Ubanza harimo nibura n'urugendo rumwe ruteganyije umuntu atakurirwa avuga ahangaha muri iyi minsi. Twebwe turakomeza ibyo dushoboye gukora, hanyuma n'iriya myigaragambyo niyo byaba byaratangiye, uretse ko twizeye ko bizaba bitaratangira, komeje kubyizera ko bitazanaga, ahubwo iyo myigaragambyo izazira mu gihe kandi rega neza ubundi kuri 29 nta minsi isigaye. Gusa uwica abantu bashatse no muri joro rimwe yabica, ariko twizeye ko bitazaba. Niyo intambara yaba yateye, nibyo ibyo bitero byatera ntitwafunga umunwa ngo buriya bateye byarangiye, no gukomeza kubyamagana no gukomeza gushaka igisubizo gikwiye. Ariko reka twizere ko bisa ntawe ufite inyungu mu kumena ayo maraso, nubwo na Loni bivuga, nubwo na Kongo ivuga kuriya. Turakizera ko abantu bose bagishyira mu gaciro, uretse ubutegetsi bw'i Kigali butajya bubasha gupima neza ngo bumenye inyungu z'abenegihugu babwo, ahubwo tugashaka kubarimbura. Turatekereza ko abantu bari bw'iyi minsi yo gukomeza kubitekerezaho no kumva ibitekerezo binyuranye by'abantu, no kureba cyane aho niho hari ibanga, kureba ubushake bw'abanyarwanda cyane cyane abatari muri ariya mashyamba, kureba icyo tubitekereza, kumenya niba hari undi mushinga dufite. Niyo mpamvu nyine amashyaka muri iki gihe agombye gukora kurusha mu gihe gisanzwe, akaba yakumvikana no ku mushinga umwe nyine tukagira icyo twumvikanaho, bari abantu bakabona ko tudafite inyungu mu kuguma mu gihugu cy'abandi gusa, mu gukomeza murabona ukuntu ibihugu byakira impunzi urusorongo. Nta gihugu cyishimira gufata abanyagihugu b'ikindi ngo baze gutungwa n'ibyagombye gutungwa abo banyagihugu, na Kongo ifite ubwo burenganzira rero, kimwe n'ibindi byose twahungiyemo. Niyo mpamvu abanyarwanda twagombye kubasha kwerekana umushinga w'uko dushaka gusubira mu gihugu cyacu, kandi umushinga ufatika watekerejweho, tukerekana ko tunabifite n'ubushake. Nicyo cyonyine cyahagarika biriya bitero, bakabona ko abantu burya batekereza kuzajya iwabo. Iyo duhamagarana gutya nk'uko turi kubikora hano,
tunahamagara na bagenzi bacu ngo twisungane tubikore. Nicyo gisubizo tuba turi gutanga, nicyo cyahagarika biriya bitero. Naho ubundi abantu bakomeje gufunga umutwe gusa bakiyicarira ngo tuzaguma, ngo abantu bacu bazaguma mu mashyamba, reka da, ubwo ni uburyo bwo kwiteza ibitero. N'ahatari hariya ejo nabonye birukana abarundi, mwarabibonye, umutwe witwa FNL bawirukanye amasasu avuga uko basenye mu Ventura, twarabibonye. Nta cyemeza ko natwe bataturasira nk'abantu tuterekanye ko hari undi mushinga dufite cyane cyane wo gutaha iwacu. Aho ngaho rero ni inshingano y'abanyapolitike. Abantu ntibabatera amabuye, ntibanabatuke, ntibanagire gute, ariko mukomeze nyabune muduhwiture abanyapolitiki bakora umurimo wabo. Iyi minsi igiye kugaragaza abanyapolitiki n'abatariho, abaziryamira gusa bakazategereza ko ibintu bizatungana bakongera kwemeza ko ari abanyapolitike. Abo nyine bazaba ari abanyapolitiki b'abaturamye n'abaryamye, nuko ubwo nabyo bizaba byagaragaye. Murakoze. Urakoze. Muhita mu itariki ya 29 mwayihisemo kubera iki? Kuko kuri 28 umunsi umwe mbere y'iyo tariki, kuri 28 z'ukwa mbere, ndakeka ko ari umunsi ufite agaciro mu mateka ya Nyarwanda. Kuki mutahisemo uwo munsi ko mbona byegeranye mugahitamo kuri 29? Hari washobora kumpa agasobanuro kuri ibyo? Nta bangari birimo. Uwo munsi wa 28 ni umunsi nkunda ku buryo bw'umwihariko nanjye. Ni umunsi n'ishyaka ishema ryatangiyeho, ariko ni umunsi wa demokarasi mu Rwanda. Ariko uko tubizi mu mateka, ikintu dushaka muri iki gihe mu bibazo bikomeye, niyo nteruro ya mbere yatangiye dekararasiyo yari amashyaka. Turashaka ubumwe bw'abanyarwanda iruhande rwa kiriya kibazo. Hari n'iminsi twebwe dukunda, hari n'iminsi bamwe bakunda. Hari umunsi FPR ikunda, njyewe ndakunda. Izo sensibilité z'amateka ntabwo wenda ari umwanya wo nubwo ziriho kandi tuzemera kandi tuzikomeyeho, ntabwo wenda ari umwanya wo kuzerekana ubu ngubu, kuko wenda hari abadakunda nko mu bagombaga kuza muri iyo myigaragambyo, nako muri izo nama harimo n'ishyaka ry'umwami. Nicyo umwami atekereza kuri iyo tariki. Ariko mu bisanzwe muri kwa gusubiranamo kwacu twigeze no kujya tugirana ibiganiro, bavuga nti ngende mu Republike ntabwo ingoma yatamenye ishyigikiye. Ariko muri ibi bibazo bikomeye nk'ibi ngibi, utwo ducakubiri tundi two ku ruhande, reka tugire gutyo tugire dutoya, nubwo tujya tugira tunini mu bihe bisanzwe by'amahoro. Hari igihe bitaba ngombwa guhitamo iyo tariki bamwe batibonamo, tukihitamwo indi idateye ikibazo kugira ngo twumvikane neza kuri iriya gahunda ibanze ivemo, ibindi tuzabiganireho nyuma. Mu by'ukuri nta kindi cyabujije ko wenda twafata 28, ni ukugira ngo twifatire sembole dushobora kumvikanaho twese, ntihagire n'umwe wumva ko dufate sembole wenda imubangamiye. Ngubu umuntu ashobora guhitamo iya 5 juye, akagira abayiyumvamo neza, bakungura banezerewe, bifite ibintu bibutsa. Umanutseho gato gafata iya 4 juye, hari aho ifite ibyo bayikundaho ngo babohoye i Kigali, bakanga iya 5 juye. Zose ni amateka y'abanyarwanda kandi tukwiye kuzubaha zose. Ariko mu gikorwa nk'iki Simeon twagiye twihitiramo amatariki adafite icyo asobanura uretse kuba ari hafi kandi akaba yatwemerera gukora iyo myigaragambyo, ariko tutihambiriye ku mateka yacu nubwo tutayibagiwe kandi tutayaretse. Ndumva ariko nabisobanura, nuko twabyumvikanye uko twabiganiriye mu guhitamo itariki. Urakoze kuduha ibyo bisobanuro. Hanyuma mwateganyije n'indi nama ku cyumweru ku itariki ya 15 z'ukwa kabiri i Paris, inama izongera guhuza amashyaka. Ubu hashize iminsi byari byose mutanze umwanzuro w'inama yanyu. Icyumweru kirashize hafi. Ese hari andi mashyaka noneho uretse ayo ngayo yari yateranye yagisamiye hejuru ikavuga iti koko nubwo tutari twabonetse igihe bwose, ariko ku cyumweru tariki ya 15 z'ukwa kabiri bwo nta kabuza tuzaza, kandi no mu myigaragambyo tuzaba twarahuye kugira ngo twumve ko niba ya ndwara twavuzeho haruguru
mbese ubu ngubu itangiye kugenda ikira buhoro buhoro. Iyo tariki nayo wenda n'abandi baragira icyo bayivugaho, ni ukwezi nyuma y'ukwezi duhuye bwa mbere, urebye ni nyuma y'ukwezi duhuye bwa mbere. Twahisemo kubitangaza hakiri kare kugira ngo twereke, kuko twari tumaze kubyiyemeza twebwe ko inama dukoze atari igikorwa cy'umunsi umwe, ari igikorwa kigomba gukurikiranwa. Iyo nama iri nyuma y'imyigaragambyo, izadufasha kwevarirwa imyigaragambyo izaba yabaye, ariko itangazwe kare kugira ngo ikemure cya kibazo cy'abantu bavugaga ko byihuse kubera iriya tariki ya 15 twashaka gukora itaraba, byihuse noneho babimenya hakiri kare. Muri iki cyumweru kigiye kuza nko kuwa mbere tuzandika indi invitation, n'ubundi abari bahari bazandika invitation bayandikira amateka atarahari, n'ubundi ntabwo bishira mu itangazo gusa. Tuzandika invitation tuyoherereza abo bantu, tubabwira aho inama izabera, tubabwire n'itariki izaberaho, hanyuma n'ubundi dutegereze igisubizo. Ubwo buri cyaka n'ubundi zizasubiza, tukaba twizeye ko ari abazaba bakomeje gukurikirana uko ibintu byagenze, barebye imyigaragambyo, barebye ibi byose, bagira bati reka twisungane n'abavandimwe. Noneho wenda ibintu birasobanutse aho byerekera, icyo cyizere turagifite, twizeye ko tutazongera guhura twenyine, wenda hari abazaba biyongere. Twabonye hari nk'aho hari abafite ubushake bwo kuba noneho nabo baza icyo gihe, ariko tuzabireba nyine ku itariki ya 15, nyuma nabwo tuzageza ku banyarwanda icyavuyemo. Ubushake bwo guhura burahari, twebwe turabufite bwo guhura n'abandi, ubwo nihaboneka n'abandi bakaza tugahura, bizaba byiza kurutaho. Mbese ndumva ari icyo nayivuga. Reka nkunganireho gato Padi. Ngira ngo ni ikibazo cy'amatsiko yarabajije kandi wenda gishobora kuba gifitwe na benshi. Gihe navuganye na perezida w'ishyaka RPP Imvura Karurangwa Yohani uri mu Bwongereza, we yavuze ko nta mpamvu izamubuza kutaza kuri azitabira inama, kereka biramutse bihindutse, ariko yabe nk'ufirime. Ndumva ari icyo navugaho. Ubwo n'abandi bazaboneka, ubwo ngubwo twizere. Ibyo ari byose haracyari kare. Icyangombwa nuko mudusobanuriye impamvu zatumye muterana, zumvikanaga kandi mwari mwanazisobanuye ku buryo bugaragara muri invitation mwari mwatanze. Uretse ko invitation mwari mwatanze mwari mwanditsemo ko ari ibanga, ku buryo twebwe turi suppose kuba tutarayibonye, uretse ko za DHR zitugoka tukabibona. Ubuho rero tuzi ko ayo mashyaka bitakiri ibanga ko atumiwe ku iyo tariki. Ahasigaye ni ukuzareba deja icyambere icyo muzakorana kuri 29 z'ukwa mbere mwese aho muri hose, kuri ibyo birebana n'imyigaragambyo. Hanyuma tukaba duhanze n'amaso ibizakorwa mwuko kwa kabiri kuri 15. Kubirebana n'imyigaragambyo, ndashima nge ku buryo bw'umwihariko icyo gitekerezo mwagize cyo kuvuga muti buri munyarwanda aho ari hose, baba batatu baba bane aho bari hose, bazijya ukuntu kuri uwo munsi bakwerekana ko batishimye kandi bakwerekana ko bafite umuti w'ikibazo, bakigaragambya aho bari, aho bashoboye. Ntabwo rero ibyo ngibyo ari bibi, kuko niyo abantu baba bari 5-6 bakajya ahantu bakavuga bati nitwe duhari gusa, nitwe tuba hano mw'uyu mujyi, ariko ikibazo dufite ni iki, bagafata pancarte abahanyuze bakasoma bakumva ibirimo, buhoro buhoro ibintu byageraho bigahinduka. Nicyo ibyo rero ndumva atari bibi kuba mwaravuze muti si pari gusa imyigaragambyo izabera, ndetse n'ahandi. Uretse wenda ko mu itangazo abantu bashobora kwibwira yuko imijyi mutavuze itarebwa n'icyo kibazo cy'imyigaragambyo. Sinzi icyo mubitekerezaho. Akishuri cyangwa se undi gitekerezo, kuko hari abantu bashobora kubyibaza batyo. Impamvu twahereyeho tuvuga iyo mijyi nuko ariyo mijyi irimo abantu twabashije kuvugana nabo, twagiye tugirana contact, ariko nibivuga ko indi mijyi irimo abanyarwanda bashishikajwe n'icyo kibazo nabo badahamagara gukora imyigaragambyo mu gihe bishoboka. Rwose nta hantu na hamwe
hahejwe kuba hashobora kubera imyigaragambyo mu gihe ari abanyarwanda, kuko imyigaragambyo ikigamije nta kindi ni ukugira ngo yumvikanishe ibibazo abanyarwanda bafite. ubwo rero tuboneyeho guhamagara abanyarwanda bose aho bari hose ku isi baziyorganize barebe uburyo bakora imyigaragambyo yo kugira ngo bumvikanishe ikibazo cy'abanyarwanda kuko kirabareba bose. Nako kantu nagira ngo nunganireho. Icyo cyari igice cya 6 kuri 7 bigize ibyavugiwe mu rubuga rwa Twese rwo kuwa 5 tariki ya 16 z'ukwa mbere 2015 kubirebana n'inama y'amashyaka yabereye i Paris ku kibazo cyo gutabariza impunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo zarokotse jenoside ya leta y'inkotanyi zirimo n'abasanzwe bazirwanaho bibumbiye muri FDLR. Biracyaza. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.